Umurundi koko bakoze abidumufate duke Embo umuntu umubwira kumukunda bikamubangamira, umuntu wamubwira ko mwanga bikamubangamira. Embo umuntu wamwihorera n'ubugeho bikamubangamira. Umuntu ni igikoko, umuntu akoze ate tumufate dute? Embo umuntu umubwira kumukunda bikamubangamira, umuntu wamubwira ko mwanga bikamubangamira. Embo umuntu wamwihorera n'ubugeho bikamubangamira. Ese koko umuntu ni umuntu cyangwa se umuntu? Umuntu yakabaye arangwa n'ubumuntu bwacu. Umuntu ashyuha akonje, agakonja ashyushye. Umuntu yaba umuntu yimenyaga akareka abantu bakaba abandi, yaba umuntu yiyumvaga akareka kumviriza abandi bantu. Ubukari bubwayo bwa muntu bumubuza kumenya umuntu. Umuntu ni isi, umuntu ni inyanja, burya isi n'ijuru ni umuntu. Umuntu iyo umubwisha ukuri kose biramubangamira. Umuntu anamubwira ibinyoma ukamubangamira. Umuntu wese koko tuzamufate hehe tutamubangamira? Umuntu uramusura mugaseka ariko mubangamira. Umuntu iyo mubwije ukuri kose biramubangamira. Umuntu anamubwira ibinyoma ukamubangamira. Umuntu se koko tuzamufate hehe tutamubangamira? Umuntu uramusura mugaseka ariko mubangamira. Umuntu iyo mubwije ukuri kose biramubangamira. Umuntu anamubwira ibinyoma ukamubangamira. Umuntu se koko tuzamufate hehe tutamubangamira? Umuntu uramusura mugaseka ariko mubangamira. Mbese koko umuntu rero wa muntu we ntucikira usumba umuntu. Umuntu ni umuntu wa muntu we, ntukagaye umuntu kuba umuntu. Umuntu ni umuntu wa muntu we, ntugahora umuntu kari umuntu. Umuntu ni umuntu wa muntu we, ntukije ku muntu nawe uri umuntu.